Shalom shalom ku bantu mwese mudukurikiye. Iyi ni IBTV Rwanda. Turabashuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abane namwe. Uyu munsi ni umugoroba mwiza. I Kigali harasa neza. Aho ndigewe ndimo ndabona hakeye rwose, nta kibazo hafite. Gusa harimo akantu k'agakonje utamenya. Ntago hashyushye nta nubwo hakonje. Harimo ukuntu nyine. Hanyuma nsuhuza abantu bose badukurikirana bari I Kigali, abantu mwese mudukurikirana muri hanze ya Kigali, ubwo ni mu ntara enye z'igihugu. Hanyuma nsuhuze n'abantu bari mu bihugu by'ibituranyi, East Africa yose ndayiramukije. Hanyuma reka nsuhuze n'abari hakurya y'amazi, diaspora yose mwiyumvemo ko mbaramukije cyane kandi mbakunda. Imana ibaha umugisha mwinshi. Hanyuma uyu munsi ndumva nifuza gukorera pranka abantu. Mana yanjye nimba biri bumpire simbizi, ariko ngiye kubikora tu. Hari umuntu wagize anniversaire w'inshuti yanjye cyane cyane cyane, ni murumuna wanjye. Ndashaka rero kumuhamagara kuri kamera nkumva niba atari bukora amabara kumva niba atari bukora amabara, hanyuma tumuganirize, tumubaze ukuntu ameze. Mbere yo kumuhamagara afite impanga ye, impanga ye ndayiramukije aho iri, nayo ndabizi ko izabona iki kiganiro. Nayo biba ngombwa mfite umwanya neza nayo mba nyihamagaye. Murambabarira, sinzi ngira ngo ngiye kurwara agakorora, ndumva ntameze neza, ijwi ntago rimeze neza. Impanga ye nayo nari buyihamagare pe, nayo nkayiganiriza, nkayibaza ukuntu numva ukuntu ibintu yumva ukuntu ameze kuri uno munsi w'amavuko. Ndetse nari buhamagare na mama wababyaye, nawe nkumva ukuntu ameze celebratinga umunsi w'amavuko w'impanga ze. Ariko naje gusanga ikiganiro gishobora kumbana kirekire. Sirituko impanga noneho iri hanze, ntago iri mu Rwanda, bishoboke ko ntapfa kumufatisha muri aya masaha uko numva mbyifuza. Ariko uri Kigali we ngiye kuvugana nawe, muhamagare numva ukuntu ameze, ambwire kuri anniversaire ye ikintu cyabaye, ambwire icyo bamuteguriye, ambwire mbese amakuru y'ukuntu yiyumva. Ariko nkurikije uburyo dusanzwe tuvugana, mumbe bugufi. Nari bumenyere ko ibi bintu mbikoreye kuri kamera, ntago turi bukiranuke rwose, simbizi ko biri bukunde, ariko ndabigerageza kandi biraza gukunda. Kanze rero mpamagare numve ko biri buvemo. Abari mu kazi nicyo kibazo, abari mu kazi kenshi ariko wenda aranyitaba, cyangwa nabona nimero atazi usange arayiretse kuyitaba, naba nsebye koko. Ariko ni hahandi hetu, ashobora kutanyitaba kubera ko ino nimero atayizi. Mbabari ukanyitaba mwana w'Imana. Wasengeye hehe? Tayari ndamubuze, nsanze yagiye gusenga. Akora biranshimishije, nabyo biranshimishije kubona ukuntu yagiye mu rusengero, nabyo biranantunguye. Ntago nari nzi yuko ubu yaba ari mu rusengero, ariko Imana ishimwe ko dusanze ari mu rusengero, ni byiza cyane. Ariko ntago ari we wenyine, ntago naviramo aho, kandi nateguye gahunda ya pranka y'uyu munsi yo kuri phone. Muraba mwumva ibintu abantu bagiye kunkorera uyu munsi. Hari undi nawe ngiye rwose kuyikomana, Nyagasana mpire. Uyu we ngira ngo ndasanga asinziriye. 20. Uyu ni umuvandimwe we. Ni umuvandimwe we, mutabara uyu nguyu we, sinzi ko bimira. Biriwe neza? Amakuru ni meza. Uraryamye? Ndicaye.
ko wicaye kutaruhutse yewe uzi ukuntu ubu ngubu numva nshaka kuryama mu kanya kuri wowe uryamye kare se ubwo nijoro urabona ibitotsi bizi ndarwaye igicurane umutwe uri kurya ubu ngubu uko biri kose sinabibura ubu se kubera iki kwere uzi ko narindi kayonza muri gare nagira ngo duhure ubu none se iki ushaka ko duhura ndashaka ko duhura kuko sindi buze mu rugo ntabwo nza mu rugo uri kuki ndi kuki uri kumwe nande ndi jyenyine ubu ndabikubwira tuhuye wabita iminota ingahe wafite iminota ingahe iyo uri bume ndayihanganira n'umugore kandi uraje n'iki mbigenze nengeye guteka amandazi ariko ndayaretse amandazi usigaye utwitekera nengeye kugikora noneho umuntu wakwigishije gukora amandazi n'indera ntanyumvira nawe Joseph ari he ari ku kazi uwamuhamagara nkareba ko mpita mubona vuba nawe ko mushaka wamubona ari mu kigo kandi babyemewe kumusangamo ko se si waza ukadusanga turi kumwe nta kibazo rwose nta kibazo pe ngaho ngwino rero nze hehe muri gare bamwize kuri ahantu gare itari mu rusaku nese ubu nimba nashatseho nihengeka ngo tuvugane wa mwana we kuki utanyumva kuki utanyumva koko ntacyo nakwimanye mfite reka nze yizire it's a prank ubundi nagombaga kugukora aka kantu ubu tuvugana uri pe ni ukuri ko Imana nicaye kuri kamera ntanyumvira n'uko bikoze mbishaka numvaga nshaka kubigukora ariko sha mpise ntabirana vuba kugira ngo udahita uhamagara umuntu uza kugutwara iyo uragaze nkamuhamagara ayiwe shana ari we nkoze ibara iri ryo riroroshye nabyumvaga ko utari muri gare kuko iyo gare ntibaho kereka abantu bose barwaye amabaga muri amahoro mu rugo amahoro njyewe narindi mu kiganiro numva nshatse kuguhamagara urabona abakozinga nta byo gupozinga ibi bintu nawe ubwawe urabyumva cyangwa ubibona nubwo ndabireba nsuhuriza Mirako nako tatu ngo yamba sawa rero Imana ibarinde aha nawe kurinde mubyeyi murabyumvise uburyo nari mpahamuye umuntu ngo nansange muri gare kandi shaho ahantu atuye ni kure pe ho kugera kuva iwe kugera muri gare ni kure aze mpamagara undi muntu ngiye guhamagara sisita wanjye uyu munsi nabazengurutse koko kanze muhamagare nawe numve ibintu ari bunkorere ntabwo tuzakirana pe nga ndebe ko ari bumfate niwe nababwiye ngo mujye mugenda bambike wawu
abana bo mu gipasiteri sha mujyamo twishinga. alo Alo, ni uraho neza Sisi? ngaho Umeze ute? neza Turi kureba agasobanuye noneho. sha umva biba biri aho biri kuvuga nyine ndi kwikorera akazi tu Nabyumvaga. Bimeze bite se? ni sawa Uzi ikintu nguhamagariye? oya ntabwo meza Numvaga nshaka kukubwira ko ngukunda. yababo beza sha urankunze n'impamo y'Imana None se ngira ndakubeshye? data we mana yanjye hari mesaje wumva ukumva kumva irakunaniye no kuyakira kandi atari mbi Yakire, njye numvaga bindimo. mbuze icyo kuvuga Kubera iki kibuze? nta jambo nabona none ambabariye kubise mu cyico Pfa kuba njyewe mvuze ibyanjye. sha urampamije n'impamo y'Imana Numvaga nshaka kubikubwira kuko ndumva nshaka kubwira abantu bose nkunda ko mbakunda, ariko umenye ko ari wemereyeho. ayiwe Nkakubwira ngo ndagukunda kandi cyane. sha urampushije kabisa Okay. urakoze Sawa, nawe urakoze cyane. ntacyo nakubwira nonaha ndetse mbanze ntumve Wasanga ugiye kurira. kera byabaye data we Umuntu amakuru ararira. bakamukubitiye mu cyico Aho urakoze. nawe kurusha Ni ibyo byonyine nashakaga kuvuga. urakoze Mwebwe mugira abantu babakunda kuri uru rwego. Uyu ni sister wanjye pe. Ariko ibibazo ukuntu mba mbimubwiye nanjye nkumva ngize utuntu tw'amarangamutima. Rero njyewe wenda ntabwo biba bikabije cyane nkawe, ariko we uba ahantu ari nuko atari ibishoboka, buriya arimo ararira. Nuko ubu ntahita mbona uburyo yifashe, buriya ari kurira. Niba hari umuntu nabonye ujya ugira emosiyo zikabije cyane niwe, kandi w'amarangamutima ye rwose ahita ayashyira ahabona, ntajya atinzamo. Noneho ijambo, kumubwira ijambo ndagukunda. Mana yanjye, uba ugira ngo umurize byiteka, ariko si ibintu byo kubabeshya. Ibintu ndi gukora ntimugire ngo nuko ndi kubikorera imbere ya kamera. Uyu muntu ndamukunda cyane, ndetse cyane wongeyeho cyane ko arakunditse rwose. Umuntu wese wamubona yahita amukunda. Ikambwire n'undi ubu abantu bose ngiye kubabwira ukuntu mbakunda. Biriwe neza? Amakuru? Uri hehe? Uvuye gusenga? Uvuye mu kazi? Ubuse umeze gute? Uratwaye? Wambaye aka ekuteri? Ndumva nshaka kukubwira ijambo rimwe kuri uno mugoroba.
byiza pe. Ubu se kuki byari byihise utekereza? Kutantumiye se? Si nkawe njyewe ibintu bya bidi ntago mbizi ariko nabibonye. Ubu ngubu numvaga nshaka kukubwira ko ngukunda. Mwarato si bwari hano uri urakoze. Abantu mwese rero mujye mugerageza kubwira abantu ko mubakunda, babimenye. Wenda njyewe nibanze cyane ku bavandimwe banjye ariko noneho ubutaha nzahamagara n'inshuti, namwe mujya mumpamagara mubimbwira ndaza kuzabibishyura pe mbibabwire, n'abandi bantu bandi bo tuba twarahuye muri ubu buzima. Rero nicyo kintu nashakaga gukora uyu munsi. Ubundi papa si yari yo guhamagara umuntu wari ufite bidi, niwe nashakaga ko tuganira kugira ngo menye neza ukuntu ari kwiyumva. Ngira Imana nsanga ari mu rusengero, ubwo rero murumva ntabwo nari bumuteshe umwanya wo kwibera mu ikanisa, namuretse kugira ngo asenge, hanyuma buriya hari buvireyo turavugana inyuma ya kamera. Imana rero ibaho umugisha mwinshi, mujye mugira urukundo bene data, mujye mugira urukundo. Dore nsanze wa sister yanyandikiye kuri WhatsApp ngo arimo ararira. Buse kweri kandi nawe ukuntu ankunda mbishyize ku munzani wenda wasanga bitangana n'ibyanjye, ariko turakundana pe, turakundana cyane birenze ndetse. Hanyuma Imana ibaho umugisha mwinshi, mbifurije kugira ishya n'ihirwe, niko abanyarwanda babivuga. Ikindi mbifurije ni ukwirinda cyane, yemwe bantu mugenda muhoberana muhobagurana, ibyo bintu mubigabanye. Bantu muriho mugenda musomana mwihangane mubigabanye, nako munabireke kwanza, mujye musuhuzanya gutya. Si twari twaramaze kubimenyera se muri cya gihe cya covid? N'ubu rero kuko indwara turimo kwirinda yo irenze cyane covid, kure n'aha n'ejo irayirenze rwose. Rero mugerageze gukaza ingamba zo kwirinda cyane kugira ngo iki cyorezo kitaza kudukuramo abacu. Mwirinde cyane. Ni icyo rero nashakaga kubabwira no kubasangiza izo ngamba ko mugomba kwirinda, kandi uri kwiyumva afite umuriro, afite umutwe ari gucibwamo, acika intege mu ngingo, agerageze ahite yihutira kwa muganga. Murakoze, Imana ibahe umugisha mwinshi. IBTV nakagaruka umunsi ku munsi tuzajya tugenda tubaha utuntu tw'ubwenge nk'utwo ngutwo. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha mwinshi.